Ndi Papa Sava. Nuko rero nibyo nababwiraga, Imana ibonye ko atari ngombwa ko aba wenyine, imushakira umufasha umukwiriye. Iravuga bigira bite? Biraba. Irategeka bigira bite? Ikaze rwose babyeyi, mukomeze mugubwe neza, mukomeze rwose mwisange. Ngira ngo mwabibonye, ikirere kimeze neza, ibintu bimeze neza, buri wese ako gufata yakabonye. Ukomeze rwose unywe kugeza ku rugero ruhanye. Oya, twanezerewe, twanezerewe. Ubu rero biratangiye rero. Nibwo bavuga bati ubwo ari Yesu wabikoze, tugize dute? Turanezerewe. Nibyo rero, tubahaye ikaze, twiteguye rwose, ibirori byose bimeze neza. Abasaza mwabonye nta kibazo na gito gihari. Mukomeze Nta mugubwe neza rwose. Ijambo nk'uko mwari munyiciye akajisho, muraza ko hari umwanya murivuge. Yego. Ye, murabona umwanya murivuge, ntabwo rero nanjye ndi bubitindemo. Kuri porogaramu rero, uko tugenda tubikurikirana, buriya ikoranabuhanga ryarabyihutishije. Turimo tugenda tuvugana nabo, batubwira bati rwose ibintu ni sawa cyane. Ngira ngo njye ndimo no kubareba, tubambwira bati turiteguye. Ariko igihari cyo ni uko gahunda ari gahunda, wabibonye, ntabwo bishe, ni umugambi nk'uko bari babitwemereye, kandi rwose tugiye kubikora nk'uko byari byemejwe. Ngira ngo rero ntabwo ndi bubitindemo, mwasigara noneho muhana. Urumva ikiriho cyo, ubwo wowe murakomeza muvuganye. Yego. Muvugane. Yego. Mbirimo. Muzehe rero, bo ngo bagira ibyabo. Yego. Iyo bavuye muri uko gusezerana, hari ahandi hantu baba banyuze ngo gufata amafoto. Niyo mpamvu twe tubavuze tuti ntitwibashirije. Urabona. Kandi urumva nabo ngo bakeneye kuza gusubira za Rwafandi. Yego. Barashaka kuza gusubira Rwafandi. Ubwo rero reka wenda uyu nguyu uko arimo kubikurikirana natwe. Oya, mbirimo cyane nk'uko wari ubivuze. Ariko rero, Muzehe Ndimba. Karame. Nawe rero twahanye isaha, twumvikana uko ibintu bimeze. Ba bantu bari haruguru hariya bambwiraga bati ibintu bimeze neza, bitegereje Oya, ba bimeze nyirabyo. neza. Papa Sava. Buriya nk'uko nyine wari ubivuze uti iyo bavuye aho ngaho kwikiranura n'Imana, ndetse no kwiyereka. Kwiyereka. Narabivuze ni erega burya no kwikiranura nayo burya, kuko abanza no kwicuza ibyaha, abanza no kujya mu ntebe ya Uravuze uti penetensiya. mwaje mubyirunzeho. Urumva rero. Ntabyera ngo Oya, none se ngo n'intungane bwira ngo icumuye, yewe ngo karindwi. Karindwi wa mugani. Ntabwo rero ari Ngo murava ibyaha. hano mukoze nka 40 na. Ntabwo rero mbaciye mu Ariko ijambo, ntabwo iyo mbaciye. tubikora namwe murabikora kuko turi kumwe, ariko ntabwo ari ibyo. Buriya icyo wari ushatse kuvuga ntacyumvishe, ariko se ku mugani, Ndakumva. MC, waturebeye ko wavuze uti ndimo Ndimo ndabireba. kubikontorora, nibyo nkubwira. Reba. Ndimo bita niba ari GPS. Ndimo kubikontorora, mbarebera mu cyo bita angle croisé. Ubu rero Turebere. ndabona ahubwo akamesaje Noneho kaje. rebesha amaso rero. Reka mbinyoroshe neza noneho. Rebesha amaso. Bitwara kwa Rebesha amaso. Reka mbikore. Ibyo Reka ndebe aho bageze, reka. Ibyo byaki, Papa Sava? Niko ye. Naje ndeba no yewe. Kwidigira ariko biterana. Mbo kwidigiri turaho, akavura karaguye. Ubu namwe rwose ni umuhindo. Ni umuhindo. Ino. Ihinga turigeze kure. Ino byageretse. Oya, njye nabibonye. Naje mvuga ariko ino ni mu cyoko cyayo, niho ihera, niho ihera. Kurusha Muhazi se? Arashya, buriya ariko ntubyibuka ko cyagiye tuvugana wambwiye uti twebwe akavura karaye Oya, kaguye. Iragwa. Harabura ibyumweru. Burya rero cyagihe Ibyumweru biba yagwaga badira ino, umushogoro hano. igihe yagwaga ino hashize ni iminsi 3. Namwe iragwa. Natwe iragwa. Urumva rero bigenda birutanaho, njyewe nabonye bimwe ari imigondoro. Nsanze rero bahari rwose, bahageze biteguye, gahunda ni gahunda nk'uko twari tubivuze. Ye, mbajije umukuru muri bo, arambwira ngo nibo. Nibo. Ntabwo we wababonye se? Wese, uyu muhungu Ntabwo wabonye se? Yewe. Uyu muhungu aragira ati, none se ubonye umukuru muri bo cyangwa nabo urababonye? Nababonye pe. Wumva akagoma ashaka. Ko ari ibintu bitagera. Murakoze. Murakoze, mugabanya akayoge. Inshuti rero, bavandimwe, pe, bajya bavuga ngo akagiye kuba karaba, ndabona na hano kabaye. Rwose badufatiranye nabo ari abasudira, mwa babyeyi mwe. Mubyeyi rero, Bihorere, ni ibikorwa by'amajyambere biri aha. Mubyeyi rero, ngira ngo ugiye buriya amagambo ashize n'ivuga niyo yayo. Pe, tubahaye ikaze. Sawa sawa. Murakoze, murakoze, murakoze. Murakoze. Ngira ngo rero mubyeyi, nibyo nababwiraga, ntingeze hanze mbona ibyo namwe mwibonera. Mbere yuko mfungura mutsama ngo mugire musomeho, niba muri bukomereze aho ngejeje, niba ndi bugire nte, ndumva nanjye nasobwe. Mubyeyi yawe waye umwanya, niba komereza aho nari ngejeje, sinzi niba ibyo mbona nawe ari byo ubona. Mu muryango mugari rero, amambere mwampaye inzoga, mumpa n'ibyifashishwa mu gufata irembo, harimo imbuto, harimo amata, harimo ibicuba, harimo ibibumbiro. Ndagenda ngera mu muryango wa Ndimbati, baratwakira bati ntimuzatinde kuko urugo rwacu ruragendwa. Ubwo nje mbibabwiye, ntimwatinze namwe, mwinika amasaka mu kibitoki, hanyuma murasya, murasabika, murashigisha, murasembura, murenga, murabetera, turavunurura, turagenda, turasaba, turakwa. Umuhungu baramushima, ariko si umuhungu bashimye, bashimye umuryango. Wahe? Bati rero nyakugira Imana, umugeni n'uyu, batuzitegure, nanjye njya gutebutsa itariki ibiyi hakiri kare, bati tuzaguhekera. Nibwo rero uko twabivuze, bafite aho banyuze bafata amafoto, natwe tuza kubitegura n'abandi bari kwitegura. Nkaba rero nk'uko umubyeyi Ndimbati yari abimbwiye, nagira ngo mubaze niba koko ari ibi ngibi yanteganyirije, tubone gukomeza. Mubyeyi Ndimbati, mbere y'uko ibi ibyo bindi by'amashampanye n'iki bijyaho, ni ibi mwaduteganyirije? Turatwika. Icyo cyana turagitahana. Kiracyana ni sawa. Yewe. Papa Sava. Niko Dafi. Karama umusa. Igira hejuru. Ariko salama ntabwo twari twasuhuzanyije, twaje twihuta. Niko Dafi. Yego bye. Mubaze koko nka nyirasenge w'umwana, kuzi ko twakoze inama tukumvikana uko ibintu bizagenda, tukumvikana uko tuzaza mu bukwe, tuzakora ubukwe, ibyo byose tukabyumvikanaho. Ibi bintu nibyo twasezeranye ko Umva Viola. Asawe ntayoka. Asawe ntuyoka. Ntabwo uyoka. Ukuntu ibintu rero byensitaye. Urumva? Twakoze inama y'abaji n'abajikazi. Urumva? Turavuga inama tujya gukora niyo gukora agatwiko ka danje. Mani tukabakanga tukanabahabura. Tukabaha icyuki cy'icyuma cy'igitomati kirenze. Kuburyo nabo bemera. Papa. None none ikirenze. Kuvanga ngo amarangi rova bihorere vie ka nkwiteremo kangiye ngutemo ku bintu byensitaye. Urumva ibintu bya Range Rover ngo bya V8 wapi, twabanaze twabataye muri kano kantu. Urumva bamenyereye ko umuco nyine bamenyereye, reka turi abasimu baba barenze. None kara gastaff kararenze, ni creativity babahaye. Twabahaye ibirwarizo, tubahaye umva icuki cya original, umva ni igihondo, ntabwo ari umuryo. Mugize neza mu MC ubirebe neza, mutworera abasaza bakomeze baganire, bakomereze aho bari bagejeje. Agira ngo vie uze kwibuka yuko uze kwibuka cyangwa wibutse abantu bawe ko baje batugana. Muryango mugari nk'uko nabibabwiye, twahagurutse Kinyarwanda, duseruka Kinyarwanda. Nibyo nari ndimo kuvuga, duhaguruka Kinyarwanda kandi nirwo rwatubyaye wa mugani, nirwo rwaduhetse. Hari ibyiza byari mu byo mubyeyi Ndimbati kumujisha ndagashimye. Hanyuma Nagira ngo Mworohere umusaza akomeze ijambo. Agira ngo nze kumenya izi ubwoko bw'impundu z'iwanyu nzeruka mu rupfu rw'ahantu twigeze kujya gushyingura hanze y'iki gihugu, ariko hari ibindi mbonye cyangwa mbabaze se ku iwanyu mazi haba Nyacyonga ndahazi, haba Marenge ndahazi, haba Rusine ndahazi, haba Kaje Vuba ndahazi, haba hariya ujya Cyamutara ukomeza Buganza ndahazi, wazamuka ugakomeza Gicumbi ndahazi, Gaseke ndahazi, ku Idigiri ndahazi, Rwafandi ndahazi, ni hafa. Izi mpundu numvise nizo mwadukanye vuba aha iwanyu. Ese ni ibi mwari mutuzaniye cyangwa dutegereze ibindi inyuma? Muceceke di, muceceke ku tubanze twumvikane niyo yayo. Papa Sava rero, ibisimba iziri nta ruhare mbifitemo pe, kandi umbone nk'umubyeyi nk'uko bisanzwe. Mu gikari aho muduha akanya namwe mwidusakuriza di. Yego. Ibi bintu rwose twabiganira nk'umuryango, tuganira uburyo tuzaguhekera mu muco wa kinyarwanda, tubyemeranywaho. Ni nayo mpamvu rwose ibi byo mu mujishi ndabyemera, twarabivuze. Nanjye nabishima. Ibi twarabivuze pe, ariko izo nama zindi zabereye ku irigara zigakorwa n'abaji, ngo hanyuma ngo barimo barategura ngo ibyo kudutakazamo ngo batwike ngo bimanukire ngo abantu bose bayoke. Rwose izo nama ntabwo nigeze nzitumirwamo pe. Ntabwo ubirimo ibi, ntabwo wari ubirimo. Ntabwo ibi mbirimo, ibi bintu simbizire rwose, ibi bintu nitandukanyije nabyo, nanjye ubwanjye nitandukanyije nabyo pe. Zitukwamo nkuru. Hari n'akandi bari umwana yarambwiye iryo tangazo ritangiye. Itangazo ni uko ngo umuntu abantu bavuye hano hanze ku gasantere bakaba bafashe ikintu cyo kunywa bakinjira batishyuye, bajye kwishyura. Mujye kwishyura ariko rwose. Banishyura dusohotse Imana. Ariko turanishyura. Murakoze, ngira ngo itangazo riratambutse. Mu muryango mugari rero nibyo nagira ngo mvuge ndimbati, ubwo witandukanyije nabyo wamugani byaba ari nabyo byaba na byiza. Nagira ngo rero mbwire umuryango muntuma, mwantumye ku muryango, ntabwo mwigeze muntuma ku barwayi. Ubwo rero twahekewe n'abarwayi, tugahekerwa wenda n'abasinzi, tukahekerwa n'abambuzi. Nagira ngo mubyeyi mukuru, nk'uko wari urongoye abantu bawe, bamugane musubire mu mujishi, hanyuma mugende nk'umuryango mwisuzumishe, indembe zirimo bazishyire mu bitaro, abazima mutegereze ko abo ba nyirasenge bakira. Mwaduhamagara mukatubwira muti muduhugure ku muco, inkunga tuzayitanga. Mwajya mu muryango wanyu hagati mukinenga, mugashaka ababisobanukiwe b'inyangamugayo, muzongera mudutumeho turahari. Agahugu katagira umuco ngo karacika. Kandi ibibuzemo mukuru birayoba. Igiti kigororerwa ubuto, tutabihereye ahangaha ntaho byagera. Nkaba nibaza rero icyazaturanga mu yandi mahanga, tukarata urwatubyaye, tukarata igihugu cyadukujije. Wa mugani murimo muratwika mwimanukira, ariko mwibuke yuko ari n'igihe uwo muriro wabakurikira mugakongoka. Mwakongoka mwenyine rero, ntimudukongorere umuco ngo muwihindure ico, muwihindure ivu. MC, uze kubafasha bariya basore. Ntuciye mu ijambo gato, mubyeyi, nagira ngo nubwo umugeni atari buvugire wenda mu nteko, ntimugaragiye kugira ngo wenda umushyingire, natubwire nako natubwirire mu mutima niba nawe yari yifatanyije n'ibitekerezo byabo, nako abyibaze. Mwari mugiye kumbwira? Nari ngiye kukubwira nubwire bariya basore nabonye bameze nk'abacukura imisarane, baze basubire mu mujishi bajyane umugeni wabo, ubwo tuzabitegereza. Papa Sava. Ariko Papa Sava. Oya, ceceka. Niko Wowe. Sha, ceceka aho ngaho. Papa Sava. Ngira ngo niseguye mvuga nti nitandukanyije n'ibi bintu kandi simbizire, ariko kubera ko zitukwamo nkuru barangayishije kandi bagayishije n'umuryango. Ayo manama yo kwirigara niho byabereye. Reka rero hari aho wari uvuze uti mwiga umuco, nibibananira tuzatanga umusanzu natwe. Natwe rero dufite umuco nk'uko ubivuze, reka dusubire mu muryango, ntacyo ndenza. Musubire mu muryango. Ese turaheguka mwa? Muzatumenyeshe, mutaza kwisegura hanyuma mukanaga n'ijosi. Mugize neza rero aba basore bajya mu mujishi. Yego. Reka nsabe uri ku buhanga bw'ibyuma tushyiriremo akazi kigaza ko kubaherekeza, basubireyo amahoro. Tambuka nawe agatuza uze ujye mu Ndumva mujishi. yashyiramo ngo babahaje ari biyongereraho butamwa na ngenda. Yego. Mwagize neza, ubwo umusekirite turebere ko ntawe ushyize icupa mu mufuka. Harabanza babaje mbere, mugire mutya mudasubirayo ikijyanye. Harabanza baje mbere. Ngaho. Ariko niba bananyoye wa mugabo. Naha nuku naha muca naha. Aba namujyanye mu gikoni. Oya, nimunyura. Kandi dufite amaso. Injyana yanyu iremewe, mushobora kongera mugasohoka uko mwaje. Ngaho. Njyana yanyu iremewe, mwayibyina mukayigezanya iwanyu rwa fani. Warugize neza umusaza. Warugize neza. Ngaho musigare amahoro. Yego.